Mana wemeye ko tuvukira mu buzima bumeze butya, ubuzima butagira icyo kurya, ubuzima butagira. Kuki wemeye, Mana, ko tuvukira mu buzima nk'ubu ngubu koko? Ihangane, uzi no kurira wowe, njye yarashize. Njyanye umugore wanjye Nyiramasaka, ariko kamyemeze mbaheho. Wakoze ni ukuri. Mwakire, wenda mukubite mu mazi murebe ko Guhereza mwiyobora. Umugisha bugeretse ku gundi. Ariko hano hari n'agashogoro gasoromye mu murima. Mwumva. Ariko Mana ntiwadusize. Amagambo y'abantu arakomeretsa, ubukene bugatwica bucece, ariko umutima uracyavuga uti ejo hazaza ni heza. Ubuzima tuzabubamo kugeza ryari koko? Ariko Mana, si n'uyu mukuru wanjye witwa ni mukuru wanjye, nta kintu amariye, nta kintu yitaho. Reba nk'ubu ni nanjye ubyutse kare, ahubwo ndibaza si nk'uyu we rwose. Se noneho uyu munsi turaryara? Mukama, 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 byuka, bwakeye rega. Arasinziriye nk'uwaraye ariye rega. Ariko burya rero menya wowe uba wanariye koko. Mukama, ni wowe mukuru koko, yewe ukuriye ubusa. Byaraye bindumagura. Uzi ko bwakeye? Wareba byaraye bindumagura. Ko twasinzirira? Yewe. Korodi, Mana we, ko bwakeye karera? Mbona uba wasinziriye se nk'uwariye wowe, wenda wowe uba wariye. Yaraye ndi kurotaguza bapfuye bose. Mana we, ngo uzi mvuye kure. Umva, ahubwo se noneho uyu munsi turarya noneho? Muri se hari amazi yarimo? Nta mazi tugira, nta kintu twigira muri iyi nzu mbese. Twasabike mu maso. Ukaraba ubu se urakaraba, ukaraba iki? Turamizwa ngo ni tujye kuvoma, hanyuma tujye kuvoma tujye kutabona ibyo tutari tutarya uyu munsi. Ahubwo sibyo? Mukuru wa ko wowe uri mukuru, byibuze wazagiye no gushaka akazi mu mujyi, tukareba ko byibuze twazabaho koko. Ubuzima tuzabubamo kugeza ryari koko? Ariko yuko Kalisa yagiye mu mujyi akavayo yibye bakamufunga. Erega kwiba ukabona icyo urya nta n'icyo bitwaye. None se ubundi ubu kuko Naho Elizabeth ntibamutera inda mu mujyi yagiye mu kiboyi. Tujye kuvoma, tujye kuvoma. Ukora ubusa gusa. Njyewe nawe ndi kumva wajya kuvoma. Ahubwo se ko tugiye kuvoma, turayatekesha iki? Bya bijumba babimaze. Hasigayemo ikijumba kimwe, harimo ikijumba kimwe, kandi ujye umenya ko ari ngiye mutoya. Ubwo icyo kijumba kimwe nyine ni Ngaho rero wowe ugenda ugihekenye, urimo kugihekenya uransanga ku mugezi. Ahubwo icyo Yewe, si urugo tubamo muri iyi nzu. Yewe, si uwitwa ngo ni mukuru nawe nta kintu yamara aha ngaha. Ari kumbaza ikijumba cyaraye kiraye. Icyo kijumba cyaraye kiraye se turagisangira twembi? Ni mukuru, ntiyajya gushaka akazi, ntiyakora iki? Icyo kijumba nicyo ari kwirirwa mbaza. Nagenda ajya kuvoma yazanye wenda. Aririrwa mbaza ikijumba se? Yagiye guhaha akazana tugateka tukarya. Si mukuru? Ariko si ubuzima ko reka namugarukeho. Ubundi se we yajya mu mujyi, yajya gushaka akazi, ubundi ko noneho bamutera inda nanone tukongera tukaba benshi, noneho twabeshwaho n'iki? Napfa kujya guma aha ngaha, wenda Imana yazatugirira neza umunsi umwe, ugasanga twiboneye n'umugiraneza akatugirira neza. Ariko siko dufite n'abaturanyi babi, dufite abaturanyi hariya bo noneho sinzi niba banaramwicira mu nzira. Yewe. Sigutaye, Imana iragusanga. Twizeye ko ejo hazaza heza. Twizeye ko amarira azashira. Nubwo ijoro riramba, izuba rizongera rirashe. Twizeye, twizeye. Mana, turakwizeye. Hari igihe twarize twenyine, nta n'umwe utumva, ariko mu mutima wacu hari ijwi ritubwira ngo komera. Imvura yaraguye cyane, inzira iba ndende, ariko umutima wacu ntiwigeze ureka gusenga. Nubwo abantu baduseka, ntituzacika intege. Iyo Imana isesetse, iba iri gukora. Twizeye ko ejo hazaza heza. Twizeye ko amarira azashira. Nubwo ijoro riramba, izuba rizongera rirashe. Twizeye. Wasinziye se? Inzara iranyishe. Irakwishe. Iki buriya? Twihorere, ubuzima kuba imfubyi ni ikintu. Umuntu nkawe kuri mukuru ubu ngubu, ubuzima, ariko mama, ubu buzima tuzabamo kugeza ryari koko? Kuki wemeye ko Imana tuvukira mu buzima? Kuki Imana wemeye ko tuvukira mu buzima bumeze butya, ubuzima butagira icyo kurya, ubuzima butagira? Kuki wemeye Mana ko tuvukira mu buzima nk'ubu ngubu koko? Ihangane, uzi no kurira wowe. Njye yarashize. Kuri imfubyi wakiyakira, wakiyakira, tugategereza Imana ko ariyo mutabazi wa byose, natwe izadutabara. Abandi bana urareba ugasanga babona icyo kurya, babona icyo kwambara. Kuki Imana wemeye ko tubaho mu buzima nk'ubu ngubu? Kuki wemeye ko tuba mu buzima butagira icyo kurya, ubuzima tudafite ikintu cyo kwambara? Ubuzima tuzabamo kugeza ryari kuko wa Mana? Faka, reka nkubwire Françoise, reka kurira. Imana niyo rurangiza rwa burundu, niyo muhoza w'abababaye bose, izi ko turi imfubyi. Imana wari wayirya ushonje? Hari impamvu yabyemeye, ishoboye byose, igitabara. None si Karake wahora hepfo kari umukire, si imfubyi? Ntiyireze? Ahubwo tujye gushaka amazi, turebe bite ikibazo turateka. Genda ujye kuyashaka wowe uhazi. Ntabwo nabona n'imbaraga zo kujya gushaka amazi. Reka nigende, ngo nyine ufite icyo uragira. None se ufite igitekerezo? Nari ndi gutekereza, kubera ko wowe uri mukuru, wajya mu cyaro, nako mu mujyi, ukagenda ukajya gushaka akazi. Ngiye kuko ndi mutoya ngasigara hano mu cyaro, wowe ukajya gushaka akazi, wazabona imibereho ukazaza kunshyikira. Uri Ariko se kubyumva? Ukivunagura, Claudine yagiye mu mugi yakuye yiki? Niba muteye inda kinyendaro, nanjye bayintere. We ko afite sese, njye mfite papa uzayitaho. Ariko uzi ko uzi Ariko wa kunyushya. mugani. Dusenga Imana ishoboye byose, Wa ariko mugani izadutabara. pe. Ahubwo tujya kuvoma tubyihorere. Nituva kuvoma twajya kwa murokore gusaba agafuka k'ibika kawunga, tugende. Aho ndabyemeye. Niyo twagwa hasi, uzaduhagurutsa. Twizeye ko utazadusiga. Yemwe, yemwe, muraho. Muraho neza, mukozi w'Imana? Mukomere cyane. Mukomere. Siko mwicaye muri ni amahoro? Byaducanye, byaducanye, byaturenze. Oh, ni ukuri kw'Imana. Ubuse koko turabafasha iki? Tuvuye kuvoma amazi, tuzi kuyatekesha. Mu byo guteka? Twabibuze muroko, twabibuze muroko. Nari mvuye hariya mu murima rero, mbabonye ibi biryo bimeze bitya rwose, bibisha yose. Njyaniye umugore wanjye amasaka, ariko kamyemeze mbaheho. Waba ukoze, ni ukuri inzara yaratwishe. Mwakiriye, wenda mukubite mu mazi Mana murebe ko iguhereze mwiyobora. Umugisha bugeretse ugundi. Ariko hano hari n'agashogoro nasoromye mu murima. Mwumva muroko? Mwakire, Niyo murebe ko wasenga Imana abandi Oh, mukubeshya. ni ukuri, ni ukuri. Naho Tereza ejo bundi aciye hano aradushinyagurira muroko. Oh, Imana iguhereze umugisha. Abantu b'imfubyi koko mana. Urakoze. Mukubite mu gasafuriya turebe, ariko mumenye ko ejo kare kare dufite amashengesho. Imana iguhe Hari dufite amasengesho kare kare, mugomba kuzaza rwose tukajya Imana rwose gufatanya. dushoboze. Turasenga Imana tukareba ko yabaha imigisha rwose, nawe mukabona ibyo kurya munateka. Muzatenge ari muroko. Saa 1 zuzuye tuba dutangiye. Umukerero mukubite mu mazi. Uzaze kutunyuraho. Oh, kare kare murabe mukarabye. Ngaho rero, Merekeze muroko, ngo murenze irembo muroko. Murenze irembo, murakoze. Murakoze, murakoze, mwihangane, mwihangane. Uri umukozi w'Imana. Oh, Ndabyemeye. ni ukuri, mwihangane pe. Mbega umukozi w'Imana! Birababaje ni ukuri. Twari tugiye kuburara muroko, ubwo twanabwiye. N'ejo nzagaruka kureba ukuntu bimeze tuvuye ku Umushumire, rusengero. reba hano umushumire muroko. Nituva gusenga nzagaruka kureba ukuntu bimeze. Imana iguhereze umugisha. Mwihangane pe, mwihangane rwose. Samugire y'amahoro, musubize n'ababyeyi n'abana. Murakoze, murakoze cyane. Murakoze cyane. Nigitangaza, nigitangaza. Ariko umutima uracyavuga uti Baririmba mu ki? Baririmba mu ki? Usanga abatutsi ndabasaba baranyica iyo bapfa amazi yo kunywa. Iragusanga. Twizeye. Naho Tereza ejo bundi adutukagure. Amarira azashira. Nubwo ijoro riramba, izuba rizongera riramba. Muroko, uzajya mu ijuru. N'uburokore bakuze, umubyeyi nawe arakoze. Yewe, yewe. Dutangire aya masengesho yacu. Mwami, umanuke, umanukire aha hantu, umanukire kukumva hasigaye ufite mu mubiri wawe, mu izina rya Yesu, amen. Yakora agiye kudutera agakorasi, ducishaho nk'iminota 2 duhamagara Mwuka Wera. Diako, karibu. Senga, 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 tuzahora senga. Senga, senga, tuzahora. Yesu arambwiye ngo hano dufite abashyitsi. Yego, hari abashyitsi twababonye. Pfukama imbere y'Uwiteka. Uwiteka arambwiye ngo igukuye mu mwijima. Amina. Mwaturiho gutabarwa kw'Imana. Ubutabazi bw'Imana buhoraho. Kwandi kubona hari umuntu mugenzi wawe muri ari. Mwuka Wera. Mwuka Wera.